Umuntu agereranyije basa nk'aho bagiye kumara amezi 11 kuko bageze hano mu mpera z'ukwa mbere. Ubwo imwe mu mpamvu yatumye tubakira ni ikibazo cyihariye bari bafite, biba ngombwa yuko natwe tugira umusanzu duha umuryango wabo kugira ngo turebe niba twafashanya n'umuryango wabo, bakaba nabo bazaba abana bakaba bakura neza, ariko bitewe n'ubumuga nyine bafite tukareba ngo ese ni iki bazageraho ku buzima cyangwa bazakwimarira, kuko nabyo birashoboka mu gihe bari ahantu hangombwa hashobora kubafasha. Ni Dusingizimana Zakari, umuyobozi mukuru w'ikigo Ubumwe Community Center, ikigo cyakiriye abana batatu bavindimwe bavukanye ubumuga bw'umubiri budasanzwe, aribo Jean Paul Rukundo w'imyaka 13, Theopista Mushimiyimana w'imyaka 7, ndetse na Nigena Agripine w'imyaka 4, Tuyisenge Veneranda usanzwe wita kuri aba bana, ndetse na Dusingizimana Zakari bakaba bagarutse kuminduka aba bana bamaze kugeraho nyuma y'amezi 11 bageze muri iki kigo. Ndagira ngo mutangire mutwibwe nitwa Dusingizimana Zakari, nkaba ndi umuyobozi mukuru w'ikigo Ubumwe Community Center. Hanyuma ndagira ngo mutubwire aba bana murimo kwitaho, mwatangiye kwitaho ryari, mubona impinduka bagenda bagira kuvaho bagiriye hano ari izina? Umuntu agereranyije basa nk'aho bagiye kumara amezi 11 kuko bageze hano mu mpera z'ukwa mbere. Ubwo imwe mu mpamvu yatumye tubakira ni ikibazo cyihariye bari bafite, biba ngombwa yuko natwe tugira umusanzu duha umuryango wabo kugira ngo turebe niba twafashanya n'umuryango wabo, bakaba nabo bazaba abana bakaba bakura neza, ariko bitewe n'ubumuga nyine bafite tukareba ngo ese ni iki bazageraho ku buzima cyangwa bazakwimarira, kuko nabyo birashoboka mu gihe bari ahantu hangombwa hashobora kubafasha. Iyo murebye rero mubona kuvaho mubakiriye kugeza ubu, ni izihe mpinduka zishobora kuba zarabayeho ku buzima bwabo? Impinduka zo ziragaragara kandi impinduka nziza, kuko icya mbere basaga nk'aho bapfukiranywe. Impinduka za mbere ni uko bagize amahirwe yo kwegera abandi bana n'abandi bantu muri rusange, ku buryo ubona imyitwarire yabo ubona igenda ihinduka, bagenda imyitwarire n'imyifatire igenda bihinduka, cyane cyane nk'ibintu by'ibanze undi mwana wese aba ashobora kwiga akanamenya. Ubu ngubu navuga yuko babigeze kure iby'ibanze. Impinduka zo ni nyinshi, kuko uko babazanye bameze hari byinshi tubona ko byahindutse. Icya mbere baje ari abantu ubona utashobora guhereza nk'igikombe wenda ngo babe bajyana mu kanwa binywesha igikoma, ariko ubu ngubu turashyira igikoma mu gikombe umwana akabasha kwinywesha. Yaje atafata ikiyiko ngo ubone afite gahunda yo kuba yajyana ibiryo mu kanwa, ariko gake gake tugenda tumutoza. Ubu ntiyashobora gutora ngo ajyane mu kanwa, ariko iyo umuntu amutoresheje abasha kwiyoborera akijyanira mu kanwa. Dusingizimana Zakari yatangaje ko bagifite imbogamizi ikomeye y'ubushobozi bwo kwita kuri aba bana, aho nibura hakenerwa amafaranga asaga 500,000 buri kwezi kugira ngo babashe kubabonera ibyangombwa bya buri munsi. Reka tugaruke noneho ku buryo mubitaho. Mu bigaragara biragoye, ni izihe mbogamizi muhura nazo kugeza ubu? Ese ubushobozi mukura hehe? Mubonaho mute? Turagira ngo mutubwire kuri icyo kintu. Ubundi mbogamizi za mbere ni ubundi bibara amikoro, kuko kugira ngo ubundi dukore uyu murimo bisaba abafatanyabikorwa, bisaba abaterankunga batandukanye. Hari abaza ku giti cyabo, hari abaza ari ibigo bitandukanye. Bivuze ngo rero nabo ni muri urwo rwego tubikoramo, ariko twabakiye ari nko mu rwego rw'ubutabazi. Nta kigo cyangwa nta muntu wari uvuze ngo
ari buhita bitaho twe twabakiriye nk'ikigo ubwo rero bivuze ngo kugira ngo tubiteho habaho nko kwiyaranja kugira ngo babeho babone ibibatunga bariya babitaho umunsi ku munsi tubashe kubahemba n'utundi twose twibanze nyine dutuma twatuma nyine n'undi babaho neza mugiranije nibura buri kwezi ayo muhemba babitaho bose n'ibindi bitabwaho n'abangahe muri make mushobora kuba mubatangukazaho cyangwa mubatangwa amafaranga angana iki nibwo kwezi mugiranije ku kwezi make ashoboka abari ibihumbi 300 abari ibihumbi 300 kubera yuko nk'abakozi b'ubwabo bagera ubwo 300 ararenga abakozi bonyine bagera muri 200 ubwo rero urumva iyo ugiye kubibatunga nabyo ushobora kurenga 200 kuba ko tuba tugira ngo tubiteho nyine byiza bakure neza kuko buriya n'ubumuga bafite iyo batitaweho neza buriyongera bukabyara ibindi bivuze ngo rero biba bigera hagati y'ibihumbi 400 na 500 ku kwezi bakomeza kandi batangaza ko ababishaka bashobora gushyigikira iki kigo kugira ngo gikomeze gukora uyu murimo wo kwita kuri aba bana dore ko baramutse batitaweho neza bishobora kubagiraho ingaruka zo gusubira inyuma ntago tugira yenda limite nuvuga ngo ari umuryango ari umuntu ku giti cye byose nta kibazo icyo gihe abashobora kudufasha icyo gihe iyo hari ubikeneye tumuha konte y'inkunga nk'izo dufite nyine konte y'ikigo akayanyuzaho akatubwira uburyo yifuza ko twazajya tubikora kugira ngo hazemo na transparence hari uwifuza yuko niba hari inkunga atanze tumuha raporo yuko byagenze icyo gihe mbese ubwo turahabaho imikoranire n'uwo muntu isesuye umuntu wifuza gufatikanya n'umwe community center ngira ngo mwamurangira aho mukorera na nimero yanyu ya telefone nayo tukaza kuyitambutsa kugira ngo uwabakenera n'ibindi bisobanuro by'uburyo ashobora kuba yabafasha mu gafatikanya abe yababona ubumwe community center iherereye mu karere ka Rubavu mu mujyi wa Rubavu ku Gisenyi ubwo kubaza umujyi wa Gisenyi ni mu kagari ka Mbugangari hafi y'umupaka mutoya petite barriere nimero yanjye ni 0 7 8 5 2 2 9 4 ikaze ryo narimuha no gukomeza kudusengera kuko ibi ngibi kubikora ni ukubikora ufite umutima ukunze udafite umutima ukunze ntiwabishobora wahita ubivamo byihuse rero ari ushaka kudushyigikira kugira ngo dukomeze kugakorana umutima mwiza yadushyigikira ni karibu tumuhaye ikaze ubundi ubumwe community center ni ikigo cyita ku bantu bafite ubumuga bw'ingeri zose mu byiciro bitandukanye uhereye ku mwaka umwe kugeza ku myaka ishoboka ubwo rero uburyo tubafashamo buri muntu we ufite ubumuga iyo ageze hano ubwo tureba nyine icyo akeneye ariko abenshi baza ahangaha mu rwego rwo kwiyungura ubumenyi hakaza noneho n'abaza ari ku mpamvu z'ubuzima mu bijyanye n'ubuvuzi no kubitaho ubwo rero ni muri urwo rwego tugira departement zitandukanye harimo nka departement y'imyuga tugira TVET yigisha abantu bafite ubumuga ni TVET y'igihe gito y'umwaka umwe aho baza kwiga ubudozi ububoshyi computer umuziki bakaniga n'ubukorikori butandukanye bashobora gukoresha intoki iyo iba ari porogaramu y'umwaka umwe bakarangiza bakabona seritifika inatangwa na WDA nyuma yaho ikigo n'ubundi kirabakurikirana nk'abantu bafite ubumuga ubwo hari amakoperative tugenda dushinga bakihuza ariko hari n'abahitamo kwikorera ku giti cyabo
abo bose tuba dufite records zabo tukabakurikirana. Iyindi department tugira ireba abana bato na abana batoya baba bafite ubumuga ariko bakeneye uburezi bw'ibanze. Ubwo tugira ishuri privé by'incuke n'iribanza yitwa House of Children School. Ubwo ni ishuri ryigaho abandi n'abandi bana bose mu rwego rwo kugira ngo habeho uburezi budaheza. Ubwo babandi bagana ikigo bafite ubumuga bagira amahirwe yo guhita bigana n'abandi kandi bo bakiga ku buntu. Bakiga ku buntu kuko abandi bo barariha nyine nk'ishuri riri privé. Indi département ari nayo inabarizwamo n'abariya abana twarimo tuganiraho niyo twita department yihariye, tuyita special needs department. Aho ngaho niho abaza baba bakeneye iby'umwihariko, haba harimo kubigisha ibintu by'ibanze kubera yuko abenshi ntabwo baba bafite ubumuga buri ku kigero kimwe. Muri abo ngabo bari muri special need nabo hari abo dutegura bakaba bajya kwigana n'abandi muri primaire bitewe n'ikigero agezeho cyangwa bitewe n'icyo tumushakaho, kuko hari n'uba n'utugeraho tugasanga icyo akeneye yenda ntabwo ari iby'ubumenyi busanzwe, yenda akeneye kuvuga, kandi tukabona kumwigisha kuvuga yenda bigoye bikaba ngombwa ahubwo ko tumuhuza n'abavuganye kubera kubana nabo no kwirwana nabo, nawe gahoro gahoro akagenda byiga akabimenya. Murakoze cyane. Aba bana bavukiye mu karere ka Huye mu murenge wa Huye akagari ka Muyogoro mu mudugudu wa Gasharu, kugeza ubu nyina ubabyara Musabyimana Claudine akaba ari we ukiriho, kuko uwo babyaranye aba bana hashize umwaka umwe yitabye Imana. Ibarushimwe bihoye iki Kevin Christian, BTN TV mu karere ka Rubavu.